Akirohama, kuko nyine yari ari kumwe na bagenzi bari kuba batari mu mazi, ariko ari mu mazi. Akirohama nyine, bakibona atangiye kuntu, bagenzi be bahise batabaza abantu b'iruhande. Abo bantu b'iruhande rero baraje, baje kugira kumutabara, nibwo batangiye kumushaka, bahita bamubura. Nuko? Nuko nyine bahita bahamagara polisi. Polisi iri aho ngaho imushaka nijoro, bamubuze. Ubu ngubu nibwo bamubonye mu kanya. Ni iki mwasaba abantu wenda bazamo hano koga, wenda batabimenyereye, cyangwa se n'ababizi, mubona ko n'ubundi nta muhanga w'amazi? Ikintu twasaba abantu baza koga aha ngaha batabimenyereye, nibura bajye bagerageza nibura bogere ahantu nyine hahuje, kuko nta muhanga w'Ikivu. Bajye bagerageza bogere ahantu hatari kure. Bajye bagerageza bogere ahantu hatari kure cyane, kuko iyo ugiye ahantu hamaze kurengeye utazi kogera hejuru, nibwo utangira gusoma. Kandi na kwa kundi kuvuga ati: "Reka ngere na hariya imbere, reka ngere na hariya imbere." Ubundi kirazira kogera ahantu hari amazi agusumba utazi koga. Kandi nanone kirazira kujya mu mazi utari kumwe n'umuntu wizeye, nanone ukurusha koga cyangwa se uzi koga, ku buryo mu gihe waramutse hari ikintu runaka ushaka kumenya muri ayo mazi, ku buryo yagufasha. Kuko nta muhanga w'Ikivu pe, nta muhanga w'Ikivu, kuko n'abazi koga hari igihe bigera nabo bakaba bazi bakagenda. N'abavuga ngo nawe yarazi koga. Nyine mu bigaragara babonaga ameze nk'umuntu uzi koga, kuko inaha i Gisenyi hamaze igihe kinini. Niyo mpamvu mwamuvuga yuko nta muhanga w'amazi. Nta muhanga w'amazi pe, nta muhanga w'Ikivu. Usanga n'aba baswimingi bo mu mazi babimazemo imyaka, nabo ari igihe kigera nabo bakaba bazika. Sawa, urakoze. Yego. Bakwita? Banyita Shema Sine Claude, ngora hano mu bijyanye n'ubwato. Turagira ngo hano hari ikibazo cyabayeho, byagenze ute? Kiyo nabonye baje bari nk'abakiriya, baraza bicara mu kabare, bahita uriya muhungu yari kumwe n'umugenzi we w'umusore, mugenzi we n'abakobwa babiri, baricara hariya ku ntebe zibanza. Umuseriveri araza bagezeho, ari kubabaza cyo kuba bakiriza. Umusore akuramo umwenda, akuramo imyenda, n'umugenzi we nawe akuramo imyenda, bahita binjira mu mazi. Umugenzi wacu hariya ku bwato aragenda arababaza: "Ese muzi koga?" Baramubwira: "Tuzi koga, turi b'Igisenyi, tuzi koga." Bahita batangira koga. Bari koga ari abahungu babiri, umwe ahita asohoka. Ageze hariya ku ruhande, umuntu wari uri mu mazi arabibona, aramubwira ngo: "Umuntu ararohamye, umuntu ararohamye." Akibivuga, twese twari turi hariya ku mato n'abakiriya bari muno bose bamanuka, abantu nk'icumi bagiye hariya, barazunguruka, baramushakisha, baramubura. Uko byagenze, byafashe minota 3 akigera muno, ntabwo byatinze. Kugira ngo rero baze kumukuramo byagenze ute? Twabonye abayobozi ba hano bahamagara polisi. Polisi yo mu mazi niyo yaje, yatangiye kumushakisha kuva ejo mu ma saa 9 gutya kugeza nijoro saa 3 za nijoro, baramubura. Tena saa 12 bazindukiyemo kino gihe, niho tubonye bamukuyemo. Mwamenye amazina ye? Amazina ye ni icyo nzi gusa, numvishe ko ari umuhungu wa hano i Gisenyi, witwa Karimu. Ubusanzwe yakoraga iki? Ubusanzwe sinari munzi, ariko numvishe ko ni umunyagisenyi, ni umuhungu wa hano ku Gisenyi. Yaba yarazi koga cyangwa? Yarazi koga, kuko akijyamo twamubonye ari koga, kandi yinjiyemo neza, aranatangira aranoga. Abari babiri, ariyo n'umugenzi we, bari no kuvugana mu Kivu, bari no koga. Mugenzi we arasohoka, we asigaramo, ahita arohama kuri yego. N'iki mwasaba rero abantu wenda bazamo hano mu rwego rwo kwirinda impanuka? Icyo twasaba abantu ni ukuza, niba utazi koga, ugashaka ukuntu wajya gushaka ahantu hari heza ukaoga. Niba uzi yuko uzi koga, ukoga. Ntabwo twabuza umuntu koga. Uzi koga aroga, utazi koga ntabwo wemerewe koga. Kugira rero bamutahuriye umunsi, dore ko ari nabwo mu kanya babashije kuboneka, byagenze ute byo? Twabonye abamarine babishinzwe bo bakora mu mazi, nibo bamukuyemo, nibo twabonye bamukuramo, yego. Tugaruke wenda ku rupfu rwe. Mwewe mwabonye urupfu rwiwe ni ibintu bisanzwe nk'uko abantu barohama cyangwa we? Ni umwihariko. Ntawangobeshe kuko twamubonye ukuntu yinjiyemo neza mu Kivu, agenda yoga nk'umuntu uzi koga. N'umuntu aramubaza: "Uzi koga?" Umuntu ukora hano yamubajije: "Uzi koga?" "Nzi koga." Ahita agendamo aroga, aranoga. Bari babiri boga, bari no kuganira. Mugenzi we arasohoka, wasigaramo na niko yagiye. Wa mugenzi we twanamubajije, atubwira ngo yatubwiye ngo agiye voyage, ngo ndamubyangiye nta voyage ndajyamo, ndagaruka. Warakomeza nitamubura.